big energy nyine igomba kubaho nayo igomba kuba nkuko hari ibisumizi hari abafana b'ibisumizi hari abafana ba big energy hari ba big energy hari ibisumizi umufana w'ibisumizi bamwita gute bamwita igisumizi umufana w'indatwa wanuza wa platine nanuza na timu samwita iki indatwa bamwita indatwa umufana wa yago wa yago tv show niba yitwa big nuno bamwita umuki mu big energy nanu kiryo sinda numva ari big energy big energy hako numva ari nakazina keza cyane rwose nago gashobora no kumotiva n'abantu urumva nyine gufightinga tu no gukoresha imbaraga nyinshi urumva ukarwanya ikibi urumva cyangwa se ukarwanya ubukene agatubera ukarwanya ubukene koresha big energy urwanya ubukene koresha big energy urwanya amatiko cyane koresha big energy urwanya inzangano ego koresha big energy urwanya abantu barwanya igihugu koresha big energy urumva urwanya umuntu wanga u Rwanda sibyo ibi aho big energy twakabaye tu aho reka mwereka bakore stati mu Rwanda bayandikaho ngo big energy sibyo kamera abantu batari bwumvikane nabo abantu batabyumva rero urumva abatabyumva urumva hari ibikorera akazi kabo bishakira umugati ariko umukoboyi cyangwa umuntu w'umuinfluencer uzakora ikosa rikomeye bisubiremo bwa gatatu rikomeye ni umuntu uzamenyera urumva agashaka kunyinjirira kubera ko mwese nta n'umwe ntafite urumva ubunyonyoko cyangwa se ubusobanuro bwa background ye uko mushaka guta abandi bantu hanze uko mushaka kubata hanze ari byo bintu mu Rwanda nabyo mukabura ibizibiti njyewe ibizibiti byanyu si ukubatera ubwoba ngenda bifite njyewe ari nkanjye buriya jihadi yamenyereye kuriya kantu kakuriye yakicara akiga mugani wa Skype niba jihadi asobanukiwe urwego rwiwe koko nk'uko abivuga akita umuntu ngo ni imbeba ngo ariko ngo agapusi kiwe ngo kamurusha ngo ubwiza ngo ni akantu kagufi ibintu nk'ibyo ngibyo akamutuka ku myanya myibarukiro ya mama we n'ibiki byose ari umuntu ufite ubwanwa bwashotse bukamanuka bukagera mu mavi murabe neza bakunzi ba Anet TV show nongeye kubaha ikaze aho muherereye hose abari mu Rwanda hanze y'u Rwanda mbahaye ikaze uyu munsi rero ndi kumwe na Kamaro ngira ngo muramubona arasa neza ameze neza cyane Kamaro amakuru ni meza bakunzi ba Anet TV show amakuru ni meza Kamaro rero turakwishimiye tuguhaye ikaze kuri Anet TV show twishimiye kubana nawe uyu munsi murakoze nanjye nishimiye kubana namwe by'umwihariko ndetse n'abanyarwanda bakurikiye Anet TV show mu buryo bwo kugira ngo tuganire tunasangizanye ibigezweho cyangwa se ibiri kuri imihanda bivugwa hano ku mihanda rero Kamaro nagira ngo tuganire nk'uko bivuze ku bivugwa kuri imihanda hari byacitse byinshi hari ibintu abantu batari kumvikanaho mbe harimo ibintu wumva ko bitameze neza ndabizi ubundi bino ntabwo ari ibintu byagombye gutangaza abantu cyane kuko byo bihita bihinduka igitangaza ariko ubundi mu buzima busanzwe urabona twebwe tuba muri nuze muri showbiz tuba muri showbiz ni show business abantu nyine batabizi ntabwo babizi ariko ababizi ko showbiz ari uruganda nk'urundi rwose n'izindi nganda zose rubyara umusaruro rusohora amaproduct akajya ku isoko ababyumva nyine tu so rero nibyo nakomeje gusobanura cyane saga zibaho hano kuri street za entertainment
cyangwa se z'abantu bari muri entertainment y'aba influencer batandukanye muri sectors zitandukanye nizo zituma abantu babaho n'abandi bagasusuruka kuvuga ngo wowe ubwawe ushobora kuba wicaye muri office ariko ukavamo mukanya ugahita ubona umuntu ari gukorera ukabahita ubona the ben ari gukorera ikariso y'umukobwa urumva ugahita ubihugirwaho ya stress urimo mu kazi urumva asanga itangiye kugenda igabanuka urumva ugahita ubona emoji ziri gutambuka kuri social media zitandukanye zigaragaza the ben ari gukorera ikariso y'umukobwa abandi bagahita bazana ishanga bakavuga ikintu bintu bitandukanye ibyo ni sawa sometimes nyine tu gusa amakosa arimo nuko ari abantu nyine babyegereza umutima ugasanga afite umutima mubi ariko ubundi mu busanzwe ni ibintu byagombye kuba bihari rwose ntacyo biba bitwaye ibyo nanjye nibyo nagira ngo tuvuganireho urumva hari ugushyushya showbiz kamera neza ariko hari n'ibindi bihari ukumva wa mungani babyegereje umutima bazanyemo andi marangamutima atari meza ukumva nyine ntabwo showbiz kibaye showbiz ahubwo hazemo ikintu kigaragaza ko aba youtubers aba influencers nyine bari gutanga ibintu bidafite icyo byubaka kuri sosiyete ibyo bintu bivuga iki icyo nabivugaho ngira ngo urabona ko nabitangiye niba ari mu kiganiro nakoreye kwa yago jack ari kunshimira ariko ikiganiro cyabanje before nagikoreye kuri 3D TV tukorana na Janvier Romeo yari nabonye boro za skyton zivugaho ariko we agira reaction nyine yumva ko mubivuzeho kubera ko hari urundi rwango kuvuga ngo ikintu kinzanye uyu munsi ndashaka ko tumenya abantu b'ibifura muri showbiz ndashaka kumenya ibifura tukamenya n'abantu baba storyteller bazi no kwandastendinga urumva uruganda barimo ni ukuvuga ngo ubu tuvugana maze kubona ko aba bakoboyi bose bakorera kuri murandasi ba hano mu Rwanda baba influencer ku machannels atandukanye kuri station zitandukanye ari ibifura benshi onuri yago wenyine niwe utari igifura abandi bose ni ibifura arakuvuga urumva akakwibasira wamuvugaho akantu gatoya agahita arakara none se ninde muntu waremewe kuvugwa ninde muntu waremewe kutavugwa niba mwaramaze gusobanukirwa ko mutunzwe no kuvuga abandi mureke namwe babavuge noneho iyo showbiz ryo ariko noneho behind urumva ubuzima busanzwe tube tumeze neza turi inshuti tube turi abanyarwanda tube turi abana b'igihugu tumeze neza ariko kuri kamera dushaka umugati ariko noneho nyuma ya kamera tugere tuvuge ati sha twahashumitse amafaranga twayabonye sibyo rero ubwo bufura ndi kuvuga ni ubwo ngubwo abantu babyegereza umutima ugasanga umuntu aragenda akifata umuntu akamumena sa akamuva abana mu mano akagera ku musatsi agafata uwa kabiri agafata uwa gatatu one month ago, two years ago urumva umuntu ari gukora ibyo bintu sibyo one day umuntu yabyuka akamukoraho opinion urumva akavuga ati ariko umusesenguzi ibi n'ibi bimeze bite agahita arakara abantu uri kuvuga ntago ari abantu bava amaraso nk'ayuva abantu uri kuvuga ntago ari abantu urumva babyawe bavutse nk'uko nawe wavutse bafite umuryango ntabwo bafite imiryango ntabwo abantu birirwa batobatoba bagenzi babo urumva bavugaho ibintu birenze magana ngahe urumva bagera gute batari no kuri level imwe batari no muri sector zimwe none one day umuntu araje gukozeho akantu gato cyane gato wowe ugahita ubyimba ugahita uvuga ngo ugiye gukuretinga beef hagati yawe n'uwo muntu sibyo urakuretinga beef y'iki kuri murandasi atari ya data atari ya so urumva nicyo kintu ushaka guhindura ngewe ibyo ni byo bintu ushaka guhindura ngewe ngiye kwifatanya na yago nako twarifatanyije ibi bintu tubikore
kamaro vuza ko kantu unyibutsa hari ikintu aba bari kwibasira bavuga ati sinzi niba mvuze nabi nabwo ari kwibasira bari kwibaza ku kintu kitwa ngo big energy cyabaye ikibazo ahantu hose usanze comments ni big energy no bakabihuza nandi mazina mabi yahozeho yo kugira ngo nyine hazemo ibintu by'amacakubiri kandi yagowe mu kubisobanura yasobanuye niba narabyumvishije neza ko big energy ni ukurwanya abantu bose bashaka kwibasira abandi kugira ngo babashyire hasi kuvuga ngo big energy uri umu fighter urumva uri umuntu uhangana n'ibintu urumva ufite nyine puissance ufite imbaraga sibyo iyo iyo energy urumva niyo nyine gupusa kugira ngo ibyo bintu bitsinde sibyo kandi koko nibyo none se erega guhangana muri show business kintu bitwaye ahubwo abantu bashaka kuzabizana mu iby'amoko niba bafite ikibazo mu mutwe cyane sha kuko uko umuntu atekereza niko ari sibyo nibyo navuze niba utekereza ko umuntu azakoroga nuko bera ko mu buzima bwawe ubwawe waroga that's true niba utekereza ko umuntu azakwica urumva nuko bera ko wowe ubwawe na ubwawe ubushobora umutanzi wamwica ndabeshya birashoboka yego abantu rero bazana amoko urumva bashaka kugenda babihereza indi sura showbiz bakayizanamo ibi n'ibi n'ibi urumva oya abo ngabo ni abantu bafite nyine ubwo bafite amoko mu mitwe yabo ariko nibareka abanyarwanda tube free showbiz tuyikore nta bintu birimo by'amatiku nta bintu birimo amatiku nazemo ariko yo gucuruza hanyuma ayo matiku yo gucuruza aduha umugati tubeho neza the feeling for better future sibyo ariko noneho nyuma ya kamera urumva tube turi abantu turi gukora business bigarukiraho ni kamaro niyo aba yataha ngo asanga hari abantu bamuteze kubera ibyo yavuze ariko se urantega YouTube channel ni data yi creatinze gufungura email niyo channel sibyo wajye ugafungura email yawe nawe ukavuga ibyawe ibyo bitwaye iki wowe gira auditorio line yawe sibyo none ugenderaho ushyireho ibintu byiza niba byubaka abantu niba ari social life uvugaho niba ari ibiki nta kibazo ubuzima bwawe bugende neza abanyarwanda nibo bazajya bavanamo ibibafitiye umumaro none nibashyira kuri balance bakabona urimo kuba seriva neza sibyo bazagufata baguha amapibiliste bakuvuge hirya no hino bati uyu muntu aduseriva neza ushayininge sibyo rero wireba umuntu uri gukurusha kudomina urumva muri iyo sekiteri ngo umugirire ishyari oya ubwo uwo muntu yifitiye ibintu by'ukuntu yabiteguye reka duterane amagambo tuvugane urumva kuri kamera tugende yari twa prodding twinjiza amafaranga buri muntu yishyura inzu abone n'icyo kurya hagire n'abandi bantu ubera umugisha urumva ariko ntitujye guhangana mu bindi bintu ngo runaka ntitujye mu ironda karere ntitujye mu ironda bwoko kuko we are one we are the one urumva sibyo turi umwe urumva turi abanyarwanda tuvuga ururimi rumwe turi mu gihugu cy'imisozi igihumbi u Rwanda rw'imisozi igihumbi ntago ugiye mu bisokuru byawe warenza 30 ushobora gusanga mfitemo amaraso y'iwanyu cyangwa ukaba ufitemo ay'iwacu ukaba utabizi so witemera mugenzi wawe itaka cyangwa umurimire itaka muze hano kuri showbiz muze hano kuri kamera dukore showbiz twinjiza amafaranga ariko out cyangwa se nyuma ya kamera tugende twicara to blessing tuvuge ngo you are God bless God ya blessinze ya ku blessinze ya blessinze urumva you are blessed urumva iriya twakoze showbiz urumva ariko itandukanye n'iki n'ubundi buzima bwacu butandukanye bwa buri munsi n'amafamiye n'ibiki naho duturuka naho twakomotse ya yavuga nibyo kamera ibyo bintu urumva atari byo koko ari kuri nibyo nibyo ubu twagakwiye kuba turi abantu bahanganiye kuri YouTube ntabwo tuzi bose
ntanuguzi ko yaje zabigihari mu gitondo cyangwa saa sita z'ijoro nibwo zivaho ushobora kujya kubona ukabona icyo biragiye tugasubira kuri Facebook Facebook ntitwayirengagije twarayirengagije abantu bari barafunguye inuze za imeri za yaho ntibakizikoresha bari kureba ngo za gmeri yo mana yanjye we tuba turapfa iki bwa bahungu nta mpamvu waruvuze kamaro waruvuze ngo ibifura none se ubwo igifura nko muri showbiz utubwiye ngo ni nk'umuntu nyine bavugaho we agashaka kubyegereza umutima twumvishe we na Skype ko waramuvuzeho bitewe n'ibyo yavuze kuko ko wavuze ko ari umuntu w'indashima ngo ni umuntu ngo yago yaba yarafashije ariko ntigeze abimenya subira inyuma kama ubwo ejo ntago tuzakubona uri kwicuza ibintu wavuze koko kuri Skype ntago namuvuzeho ikintu gikomeye navuze ko atanyuzwe cyangwa se atari kugana izinze urumva recognition urumva igikorwa yagaye mukoreye ibyo ngibyo narabivuze rwose nta kindi kintu kera kirabura navuze kuri Skype kibi kandi koko niko byagenze yaza kuza kuri agaciro ntabwo yagaye ari kubiza kubipostinga kuriye cyangwa a reacting kuriye iyo wagiriye umuntu neza ukabona nyine asa nkaho ari kukumenasa cyangwa se ari gushaka gusubiza inyuma cyangwa ari kwifatanya n'umwanzi wawe birakubabaza cyane ntabwo babazwa n'uwo mwanzi wawe utagiriye neza ahubwo babazwa n'umuntu wagiriye neza kuba ari kuri side y'umuntu uri kukurwanya kandi abizi neza ibyo wamukoreye umva birababaza birakurya tu birakurya niyo mpamvu umuntu muziranye kuva zamani yaguhemukiye birakubabaza kurusha umuntu wamwahuye yitambukira niyo mpamvu ntabwo rero ntacyo nzicuza none se ko nta n'ikintu kibi namukoreye still nawe ni bro wanjye nta kintu kimwe mwifuriza ko ntabwo namwifuriza ikintu kibi kandi numva ibyiza ari byinshi ari njye wagiye muha ki ntabwo rero ndi kuri step uyu munsi yo kugira ngo njye kumwifuriza ikibi so niba byaramubabaje completely nawe ni umuntu w'umugabo azampamagara ko njyewe aka kanya ntacyo umutima wanjye ushinja nyuma y'ibyo byose se ntabwo mwari mwigira muvugana nyine ngo mubaze kamaro biriya bintu wavuzeho bimeze bite turavugana uzari ikiganiro kiri kuri Big Town nawo bakitiye araduhamagaye turavugana no kuri telefoni turavugana n'ushinzwe naramuhamagaye ngo duhore twinywere byeri dusangire tuganire arambwira ati ndaza kukuvugisha birangira atabonetse bitewe n'amagahunda abantu bafite amagahunda benshi ariko nta kindi kintu cyadaje shayo niyo showbiz nziza rero nta kindi kintu umuntu niba aguze ikosa mukebure kandi mwongere muhure muganire nta bintu birenze kuko n'ubundi Skype turabizi ko nyine showbiz yubakiye ku matiku nta matiku yabayeho nta bifu yabayeho cyangwa bato showbiz ntayibihari so rero nimutandukanye bato urumva n'ubuzima busanzwe bwa buri munsi bw'abanyarwanda nibyo nicyo nyine nshaka kubabwira abantu bakoboye murazana ihangana yo gucuruza mukarizana muri famiye mukarizana muri life yanyu irindi sibyo iyo ntabwo ari showbiz ahubwo babashakire kose tujye kubigisha showbiz kubera ko ntayo muzi uretse ko murandasi yabafashije bano bakobwa yakaza akavuga agahita agwa nk'akajambo kamwe agahita yumva yamenyekanye ugahita ubona hajemo abantu benshi badafite store sibyo badafite factory urumva akaza akavuga ibintu akabona abantu bari kubireba kubera ko baruhura mu mutwe ariko tugiye mu bintu cyangwa tugiye muri action yo kuvuga ngo dukore showbiz ya nyayo umwe yasanga ari kuri zero undi agasanga ari 99 so mureke rero mu gihe mugifite opportunity zo gukoresha iyo showbiz turi gukora urumva cyangwa kuyikora bareke tuyikore neza sibyo tuyikore kuri kamera itwinjiriza amafaranga out of camera umuntu wese ajya mu buzima bwe n'umuntu ubireba enjoying uzi ko turi kubabaza imitima y'abanyarwanda badukurikira turimo turahemukira public cyangwa se population yacu turi kuyemukira abantu badukunda batangiye kutwanga wowe uzi ngo
uri gushaka kugaragaza ukuri kwawe cyangwa se uri gushaka kugaragaza power ariko ugasanga mu byukuri uri ya muntu ariko kubona ari kuri side yawe kubera ko ari ibyawe yakunze before ariko uzabikora twice urumva uwo muntu atangira gutekerezeho gatatu kane gatanu uzagira muri 10 uwo muntu yamaze kukuvaho sibyo ukazaba amaze kubona yuko naga ari ikintu cyaguyeho gutya cyangwa ugitsitareho ahubwo ni character imbi ikurimo ari kibi kikurimo gituma ukora ibyo bintu mu bwo buryo urumva kuko nago igiti cyo gukora muri sho inshuro ebyiri uhanyura kigukoramo aho hantu urahagera akavuga ati ntabwo uzongera kuhaca ntabwo uzongera kuhaca so rero iyo bigenze gutyo mu buryo bumwe cyangwa buri cyo tukugenda tubavumbura abantu tugenda tubamenya gahoro gahoro kazari ukavuga ati abashuri bimeze gutya yego ni sawa ku kaboro ejo ukagenda ukandari ku muntu ukamutuka ntaribi ejo ukandari ku wa gatatu ukamutuka ntaribi uwa kane wa gatanu ntaribi abafana baragabanuka niyo uhuye na sikandari urumva neti niyo uhuye na sikandari abantu bakudutaho bavuga ariko this guy ibi ni ibisi wabikoze ugasanga aciyeho undi aciyeho undi aciyeho ukabura umuntu ugusapotinga so dukore show bizi ariko tureke kurengera kabisa niba mwanabuze kontenti urumva mureke kujya gutukana nta kintu bimaze twese tuzi gutukana twakoreye sitiriti mpangara nguhangare turazizi urumva ariko ntekereza ko nta kintu byakwigisha umuntu nta kintu byakwigisha sosiyete gusakuza cyane kugaragaza kuri intare y'ingore urumva cyangwa se kugaragaza ko nyine uri igisamagwe ukagenda ariko ukavuga ukigira ibintu nk'aba bitanga abagore b'ingare bake nta kintu bivuze wowe kora ibintu byawe neza ukore showbiz yawe neza wereza abantu opinion zawe ugaburira abanyarwanda baserive neza urumva utagiye muri ibyo bintu byose rero ko abantu bataguha agaciro kamaro aho ngaho ndashaka kukubaza nti nk'ubu hari umuntu uza kuri kamera tukamenyera ko ari umuntu wamenyereye gutukana tukamenyera ko ari umuntu nyine uzi kuvuga amagambo akakaye azi kurasa bagenzi biwe nk'uko wabivuze ati hari abantu bishimira ko bo bakuvuga ariko utabavuga barahari muri social media hari igihe avuga ati ntandukira nkava muri ibyo nkitwara ukundi ntabwo ndi bwongere kubona attention y'abantu nk'abo bantu babagira iyihe nama urabona life uri kubaka uyu munsi ishushanyo izabamo mu gihe kiri imbere ni ukuvuga ngo ugomba kurimita urumva amakosa yawe amakosa ntabwo ari unlimited amakosa agomba kuba limit agomba kugira limit sibyo rero umuntu utabisobanukiwe ntabwo ari kumenya iyo ava n'iyo agana ikindi ni imyaka ijya igenda itwigisha niba uyu munsi muri 2024 twicaye hano imbere ya kamera kuri Anet TV show ntabwo nshaka ko muri 2025 ku itariki nk'iyingiyi tuzaba tuganira kuri ibi ngibi sibyo hagombye kubaho byibura hagaragara change sibyo so tukana umwaka umwe wubake FM ntaribi numara kubaka iyo FM ivuye mu bitutsi byawe uzabona indi FM urumva yo kwereka abantu yo kugutukana nta kintu bimaze n'aba bantu noneho bari barakoze ibitutsi byawe utangire ubahindure noneho n'aba bandi bari baranze ibitutsi byabo nabo bagare ubazane ubigarurire ni ukuvuga ngo hindura gake urumva bitewe n'ikintu atagiti wari ufite nabo rero ibyo kugenda guhangana guharamo ibyo bitutsi umwaka wa mbere wa kabiri wa gatatu wa kane wa gatanu cyane nari umupaparazi usa ndacyari umupaparazi ndubatse ufite umuryango ufite umudamu natuye ishyira ibishingwe n'umutekano ngurira umwana mituwere urumva
ndagenda nkajya gushaka amaronko niba ari akabari nagiye gukoreramo nyine ndi umuhosta hakavamo nka Hastara Vista niba nagiye kwa Rujama niba nagiye wenda nko kumwamamariza shopu ngata amafaranga ashyira ku meza abwira umugore ati aya ngaya azakabari mu kwezi sibyo cyangwa icyumweru aha ngaya nanjye nayo kwirukanka njya gushaka andi uri muri ako kazi kano showbiz bapinga ba bavuga ngo yego ikantunga urumva ariko nago bivuze ko nitwaye neza cyane muri showbiz yego ushobora gusanga ntara nitwaye neza na gake sibyo ariko this time ndashaka kwitwara neza ndashaka ko n'abandi banyarwanda bakora showbiz twitwarana neza cyane tugakora indi showbiz nziza yinjiza amafaranga kandi turyoheye imeze neza iryoheye n'abanyarwanda erega ntabwo abanyarwanda bashimishwa no kubona abantu barwanye gusa hari n'abashimishwa no kubona abantu biyunze hari abakunda byacitse hari abakunda abantu bahemukira bagenzi babo cyangwa se bakunda kubona abantu bahanganye ariko hari n'abafite imitima yo gukunda kubona abantu bafite icyo bita isanamibanire sibyo akubwiye ukuri kuko inindanga ibyara mweru na muhima cyane so rero witekereza ko uzakundwa kubera amatiku gusa yakore ntaribi mu buryo bwa business ariko ntubyegereze umutima hanyuma noneho unamenye ko hari n'abantu badakunda amatiku abagerageza kubalansinga abo bantu buri umwe wese icyo agukeneye akikuboneho udakunda amatiku akubone mu yindi ku yindi side itari y'amatiku na uhamufatire yego abantu bose ntabwo dufashwa n'ibintu bimwe ntabwo ibyo nyine ndi gusobanura ukunda amatiku nawe unyuzemo gucyura ijombemo ariko ntubyegereze umutima ejo uhure na mugenzi wawe wakozeho rya tiku umubwire ati nikora nashaka kwicururiza nabonaga ashaka views 70,000 cyangwa 100 kugira ngo nibonere monetize ariko nta mutima mubi nari ngufiteho nta kibazo rwose nta kibazo akamara usobanuye neza ibintu hanyuma nagira ngo nkwibarize nanone subiye inyuma gatoya urabona nka sinzi niba ndi bumenshening amazina bikagenda neza ariko ntacyo urabona nka Jackie na Jahad Jackie ni umwana Jahadi ni umuntu mukuru ese nkawe kamaro umaze iminsi muri showbiz cyangwa ugereranyije nawe nk'umuntu mukuru kareba urabona ko Jahadi akwiye gusubiranya na Jackie cyangwa ari ahubwo yakamuretse akamwegera akamubwira ati aho wakosheje byari kugenda gutya cyangwa se akanamwihorera bakageze kuri rwa rwego rwo guhangana ku buryo bagera no muri famiye aho ngaho urakoze cyane kumbaza kuri icyo kintu njyewe kuri side yanjye nagaye Jihadi kubera ko ni umuregra ni umuntu mukuru urumva afite experience ya street urumva ko yayibayeho nubwo yayibayeho nyuma yacu bitewe wenda na condition life yari arimo naho yakuriye ni iki ntago yagombye kuba atongana na petite sœur na petite sœur wiwe sibyo sister we sibyo w'imyaka 20 aya ntago ari byo nganga mutuke amubwira ukuntu nyina yamubyaye amubwira ibintu byose abantu bashaka kuvuga ati wenda kamara avuze ibintu kubera yuko ari inshuti ya Jack ariko njyewe nanjye ubwanjye kamara turabizi kuri umuntu uvugisha ukuri kuko na Skype ni inshuti yawe kandi waramutungura muvuga umubwiza ukuri urumva njyewe ni ukuvuga ngo niba Jihad asobanukiwe urwego rw'iwe koko nk'uko abivuga akita umuntu ngo ni imbeba ngo ariko ngo agapusi kiwe ngo kamurusha ngo ubwiza ngo ni akantu kagufi ibintu nk'ibyo ngibyo akamutuka ku myanya myibarukiro ya mama we n'ibiki byose ari umuntu ufite ubwanwa bwashotse bukamanuka bukagera mu mavi urumva bihita bigaragaza nyine yuko ya showbiz dukora tutayizi nyine showbiz irimo abantu bari empty cyane ku rwego udashobora kumva kuko uba uri umuntu uri open utari empty in mind ntabwo wakifata ngo uvuge nk'amagambo Jihad yavuze sibyo ntabwo wakifata nk'abana ba Jihad sibyo
abana ba Jihad yanjye ndeba abakoboyi benshi abana ba DJ Brianne n'abandi nyine aba bakoboyi bose bahitinze kubera YouTube babareba nkabareba nkavuga ati ntari ibikorera akazi kabo bishakira umugati ariko umukoboyi cyangwa umuntu w'umuinfluencer uzakora ikosa rikomeye mbisubiremo bwa gatatu rikomeye ni umuntu uzamenyera urumva agashaka kunyinjirira kubera ko mwese nta n'umwe ntafite urumva ubunyonyoko cyangwa se ubusobanuro bwa background ye uko mushaka guta abandi bantu hanze uko mushaka kubata hanze ari byo bintu mu Rwanda nabyo mukabura ibizibiti njye ibizibiti byanyu si ukubatera ubwo bagenda bifite njyewe ari nkanjye buriya Jihad yamenyereye kuriya kantu kakuriye yakicara akiga mugani wa Skype ariko Jackie nyine ni Jackie gusa Jihad naramugaye ndetse n'abanyarwanda mwese abamukunda n'abatamukunda nanjye mumfashe tumugaye ntabwo ugomba gutongana na Jackie waramuruta kure kure yanamutanje no muri showbiz wamutanze muri showbiz uramuruta urumva muni kugaragaza urwego rwawe ntago rugaragariza mu muntu waciye amazi kuriye urugaragariza muri mu kintu kinini ahubwo ugaragariza urwego rwawe kuri big energy sibyo kugira ngo tumenye uwo uriwe ariko na Jackie ni mu big energy nayibi muri abantu bose uri mu big energy noneho njyewe ndi munini ariko abantu bangu babyegereje umutima ngo big energy yangu byabaye ikindi kintu bari kubyamagana bari kubyamaganira iki ariko bari kubyamaganira iki big energy si ijambo rikoreshwa ry'icyongereza mwese ntabwo rihari mana mwishu ako abantu bafite understanding ziri mu kibi. Numvishije ari kuvuga ngo big energy ngo igereranywa nk'ukuntu ngo bishyize niba ari intera hamwe izina nk'iryo ngo bashyiraga hamwe bagakora ibintu bibi big energy ngo nicyo ngaho nyumvira big energy urumva ni nuze ni nko kuvuga ngo none se ntabwo hariho indatwa ne baba platine ye yaba platine n'abafana b'indatwa bahari cyane na nese nabisumiza ibihari yaba Riderman afite na conseil mu kwa gatandatu we na Burdogan muri Camp Kigali abanyarwanda mwese muzaze kumusupportinga nka regent umuntu umaze imyaka 18 muri industry yo mu Rwanda entertaining abantu muzaze supporting Riderman na Burdog urumva ibyo ni ibintu bisanzwe nase big energy ni ibintu ni iki big energy nyine igomba kubaho nayo igomba kuba nk'uko hari ibisumizi hari abafana b'ibisumizi hari abafana ba big energy hari big energy hari ibisumizi umufana w'ibisumizi bamwita gute bamwita igisumizi umufana we natwa wanuza wa platinum nanuza na team samwita iki bamwita indatwa umufana wa yago tv show niba yitwa big nuno bamwita mu iki mu big energy nanuka iyo sinda numva ari big energy big energy hako numva ari n'akazina keza cyane rwose nago gashobora no kumotiva n'abantu urumva nyine gufayitinga tu no gukoresha imbaraga nyinshi urumva ukarwanya ikibi urumva cyangwa se ukarwanya ubukene agatubere ukarwanya ubukene koresha big energy urwanya ubukene koresha big energy urwanya amatiku cyane koresha big energy urwanya inzangano ego koresha big energy urwanya abantu barwanya igihugu koresha big energy urumva urwanya umuntu wanga u Rwanda sibyo ibi ahubwo big energy twakabaye ahubwo reka mwereka bakore stati mu Rwanda bayandikaho ngo big energy sibyo kamera bara abantu batari bwumvikane nabo abantu batari bwumvikane abantu batabyumva rero urumva abatabyumva abatabyumva ni bakora ibindi byabo bumva nabo bashinga timu yabo ariko igamije icyiza nta timu igamije yago yageze afata ikaramu n'urupapuro ahamagara abantu ngo nimwiyandike hano ngo we umujye kumu big energy
kwa bayicaye kuri kamera kivugira ibintu akagira abantu bagakunda ibintu yakoze ni ikibazo icyari kuba kibi nuko yago yari guteranya inama akavuga ati mwiyandikishe numurenge se numurenge n'abantu bakatubwira ngo na karere kose kifatanyije baravuga ngo tugize ama big energy sinkibyo big energy ni ishaka big energy ni iki kiri gutuma abantu bayi complaining aho ahubwo dukeneye aba big energy benshi buri munyarwanda wese yumve ko ari mu big energy urumva nkuko tuzi ko tuba mu ishyaka urumva rya FPR urumva kandi rigamije icyiza atari ikibi tukaba tuzi aho ryadukuye n'aho ryatugejeje noneho no kuri murandasi urumva no kuri YouTube tugomba kugira aba big energy benshi kugira ngo channel yayo izamuke ejo mbona Shinge TV station yindi ayishinge Uganda ayishinge kayishinge nuze muri America ayishinge hehe biturutse muri big energy sibyo big energy niriho big energy ni komere nabandi abantu mwese abanyakuri mwese abantu bakunda ukuri nibone ni batwita aba big energy nabantu banga ikibi abantu banga ikibi abantu batarya imboga urumva turaba big energy cyane urumva ndashimira cyane cyane nivuye inyuma ujumbe neza aneti ndabyumva minister utuma twishima Abdalla urumva kuko ni umuntu muri no entertainment yacu uturi hafi unadukurikirana cyane nubwo arabanenga ariko abari nko kubakebura kwabwira ati nimurengere mugira aho mugarukira ibyo ni sawa cyane ubona shimira we wa mbere urumva murashimira iteka ryose nawe ushimira ni nyakubahwa perezida wa Repubulika cyane muramushimira iminsi yose baramushimira kubera security igihugu cyacu gifite baramushimira ukuntu igihugu cyacu kiri clean baramushimira ku bumwe n'ubwiyunge urumva yazanye mu banyarwanda bwari bwarabuze kuva kera nkamushimira kuregira inka mu nyarwanda nkamushimira kuri byinshi nago navuga ngo birangize rero nabo bantu bari outside yo ngiyo nabandi baranga mu gihugu intano urumva bafite imyumvire ipfuye nibabe smart mu mutwe cyane nibabe smart wirwanya ikintu ubona ko kizaba ikintu kinini kigatanga umusaruro ku gihugu abwo rwanya ikintu ubona kiri kuba gitoya cyagumbye kuba kinini noneho nawe ube umu big energy ukizamura igipushing sibyo ibyo nibyo nabwira ba jihadi nibyo nabwira bano ba Brianne nibyo nabwira basabe ndakavuga aba YouTuber gusa aba YouTuber mwese nibyo nababwira kuko muri aba influencer mukwikiranwa n'abantu benshi n'abandi bafite radio station zitandukanye namwe nabibabwira bakora kuri za Kiss FM BNB FM n'ahandi urumva mwese nuko nababwira mureke dufatanye kuko buriya itangazamakuru ni troisième pouvoir ni ubutegetsi bwa gatatu niko babyita ni ukuvuga ngo rero n'ibitangazamakuru yumvikana muri ubwo buryo abanyamakuru cyangwa se abantu bakorera kuri murandasi cyangwa se n'ahandi muba mugomba kumenya yuko ikintu muvuga kigera ku bantu benshi cyane noneho rero reka tuvuge ikintu giduteza imbere kigere ku bantu benshi urumva hanyuma umusaruro tugere gute tuwufatanye utugereho twese kamaro ibyo uvuga nibyo ijana ku ijana Anet tuvugishwe ibyo bintu ntagarukuri n'ukuri ijana ku ijana pe showbiz tuyireke urumva yo mu buzima busanzwe dukore showbiz yo kuri kamera usarure nanye sarure ne dora tuvugane ati ukore mu kibuga ati Anet hari anaronse nawe waronse nawe waronse nta mutima umbwire ati abantu buriya karakantu twakoze nakuntu twazongera makandi kantu bakamanira gatoya urumva noneho tukaronka byanyabye urumva twisekere dugura akantu duhane ciyazi utaye nanjye naye njye mu rugo urya musinzire rero duhore tuvuga ati noneho turakora iki kugira ngo tubone amafaranga turakora iki kugira ngo dukine n'ubwonko bw'abantu uyu munsi baduha amafaranga twicare tubiganireho amafaranga aboneka kandi n'urukundo ruhari by the way yeah that's true urumva ahubwo ndifuza ko twazakora nk'inama cyangwa se nk'amahugurwa amahugurwa arakenewe kama ngiye ndifuza ko nka minister utuma twishima Abdalla yategura amahugurwa y'abantu bo kuri YouTube
cyane arakeneye rwose aramutse ateguye amahugurwa y'abantu bo kuri YouTube akabatumira urumva ubwo uzabura ntazashora itiku urumva tukagenda tukajya nk'ahantu tukamara nk'icyumweru urumva turi mu mahugurwa tugashaka n'aba expert muri showbiz baturutse hanze bakaza bakayituganirizaho uko twebwe hano ku maintaininga byaratunaniye sibyo ko kantu niko ubwenge ya hano ku maintaininga byaratunaniye reka twifashishe abandi baze badusobanure muri aya mahugurwa minister tubaye tumusabye ariko akoyana duhada Yaya guhugurwa n'ibintu byiza cyane guhugurwa n'ibintu byiza kuko ari n'abantu bagiye bakora ibyaha bakaganirizwa urumva bagahugurwa ugasanga yakoze icyaha nawe mu buryo bumutunguye urumva sibyo agasanga ntago icyo cyaha yagombaga kugikora kubera ko icyo cyaha yagikoze kubera ko ataganirijwe before baganirizwa neza ibi byose biranakura ibi byose birakora bikabyara ibyaha umuntu agakora ikintu azi ngo ni ikintu cyubaka sosiyete cyangwa se ngo ari gukora ikintu runaka ugasanga ari gukorera icyaha sosiyete ejo cyaha kikabyara ikindi icyaha gitoya kibyara ikinini kibyara ikisumbuyeho ikisumbuyeho kikabyara ikinini ikinini kikabyara ikinini cyane bitewe n'uko utaganirijwe bitewe n'uko ibitekerezo byawe biguseriva yuko nyine ibintu uri gukora biri muri line ya fresh haba hakenewe izindi imbaraga z'abandi bantu bafite experience babitojwe bafite impamyabumenyi sibyo bakakuganiriza ntabwo umurongo turimo ariwo murongo tukavuga ko ariwo mwiza ushobora gusanga nkeneye kuganirizwa cyane niyo mpamvu bavuga ngo umutwe umwe ntiwigira inama ahubwo ugenda gute umutwe umwe wigira inama yo gusa sibyo really ndakubwiza ukuri ibi bintu by'amatiku biri muri showbiz urumva ni byiza ariko uburyo abantu babya understanding buri different sibyo buratandukanye wowe ushobora kwibwira yuko ngo kuba nagiye hariya nkakuvugaho ari ukubera ko nkwanga oya nakuvuze nk'uko navuga ku bandi ushaka kubona umusaruro ushaka no ku izina ryawe rigarizamo ushaka ko n'izina ryawe rizamuka rero bitandukanye urumva niba narengereye zamamagara umwe atari kwa kantu navuze nuba nago kameze neza kari akantu nago bagomba kugashyiramo wakabije nawe ushaka umugati ariko ubutaha ntuzagasubizemo yatubwiye ati kumbi nk'abantu muri muri game imwe muziranye kumbi sorry ntabwo bizongera urumva nta kibazo kabisa nta kibazo duhore duciringi cyane dusangire baga tugende turye pizza urumva kandi mu bakorere n'amafaranga dukorere n'amafaranga dukorere amafaranga nishaka miliyoni ngo uhamagare mwita neti nka miliyoni aho ngaho ebyiri n'eshanu uyambi kubera ko wayakoreye kubera ko nabigize muri hari kugira ngo uyakorere none si ubungubu turi kurwanira iki ko turi n'abakene yakama aho ngaho rero bitumye numva nakubaza ngo urabona nk'ubu ari kuvuga ati ibyo bintu byihangana bihari muri showbiz reka kuvuga nta kimenyetso uzanye ese ibyo ikimenyetso ni cyizamo tuvuge biraba byiza cyangwa byaba byiza ari ukuvuga gusa ibyo bimenyetso bitajemo nimvuga ibimenyetso ndavuga akamaro wowe nshyize hanze ibingibi warabikoze ngaya amafoto cyangwa ngibi bimenyetso ibyo bintu birarangira neza cyangwa se byaba amagambo gusa kandi bakagira n'uko bumvikana hadasohotse ibyo bintu byose bikarangira urabona umbajije ikibazo kirenze kandi cyiza cyane tumwe no kugisobanura bigiye kuntwara energy kabisa urabona nta muntu n'umwe ujya wishimira hahise he habi urumva cyangwa se ngo yishimire ko hagaruka ngo habone mu maso par example nka The Ben umaze iminsi arimo uri kuvuga uyu munsi uri gutrendinga usanzwe atrendinga cyane n'umundi ni umusitari
uramutse uzanye umukobwa bakundanaga igihe yakoraga igitaramo muri Petit Stade ariko byina Calypso yambaye itisi, urumva, ukamuzana uyu munsi ukamuhagarika hari ugahagarika na Pamela cyangwa se nura mukobwa atunganyirije ishanga nkuko babivuga, niba ari Calypso akuriye niba ari biki, urumva, waba uhemukiye The Ben, sibyo? Rero impamvu ibintu bya kera cyane cyane ko abantu twagiye dukurira muri kondisiyo mbi cyane, aba bose buzuye muri show business, nta n'umwe wavukiye mu bantu bafite amafaranga, abenshi bagiye bavukira kwa ngofero, urumva, uyu munsi niko dutangiye gushininga umuntu ugasanga aba mu nzu nziza, urumva, umuntu aritera parufe, arahindura umwenda, aragwa atwaye imodoka, umuntu ameze neza, ariko mu myaka 7 ishize 10 uramutse uzanye amafoto yacu ukerekana life twari turimo mu myaka 10 ishize, niba hari umuntu wari dushyizeho kamera icyo gihe ikadukurikirana bagafata ubuzima bwacu bakabushyira hariya bakabushyira hano kuri noza kuri YouTube bakavuga ati reka turebe noneho abantu ibyamamare bamwe barimo barategese isi ukuntu bari bameze. Twamara imyaka 3 ukuri ko ukubona twerwa dusakoza twese hano kuri YouTube nta n'umwe arasohoka mu nzu, ababaga mu nzu y'icyondo, abarazaga abandi urukweto mu kanwa, abageraga gute, abari batunzwe n'ibishyimbo na capati 300 mituyu y'ijana y'igishyimbo, urumva, ikirayi kuva ku wa mbere kugeza ku cyumweru ukakiruhuka ku itariki ya mbere y'ukwa mbere kuri bonane, urumva, ntabwo ari ikibazo, urumva, abatunzwe na batante babo, abatunzwe n'abandi, urumva, ibibazo ari ibibazo, gutira umwenda ugiye gusohoka, gutira umwenda ugiye kuva mu rugo, wambaye boda boda yacitse, warateye landsmen ku nkweto, ubuzima twabayemo ni ubuzima bubi buhagije. Niba mushaka ko dukora showbiz y'abasirimu rero mureke dukore showbiz y'abasirimu, tugaragaze image yacu uyu munsi, urumva, ibyahise tubyihore tubyihore kuko nimushaka guhakana n'ugushaka guhangana ngo tuzane amafoto ya kera kuko twari tumeze. My friend Annette. Ndakubwiza ukuri bamwe baziyahura. Bama depression. Bamwe muzarwara imitima. Muzarwara imitima. Nituzana hahise hanyu. Murakurikiranwa, turakurikiranwa, abantu baradukunda, hari n'abatwanga. Ibyo nari bi. Na muntu ubaho utagira umwanzi. Ubaye udafite umwanzi ntabwo uri umuntu. Urumva? Ariko se ko mbona ibi bintu iyi social media igiye gutuma noneho tuzura Karim ajye ngo nakaboze tuzura kaboze igiye kutwereka Karim Murore yari icyo nakubwira neti nama watanga nama natanga reka tureke kuzana ibizibiti yego byahise ibizibiti byahise ntacyo bizatumarira bizare mu rwango runini cyane reka tubyihorere urumva tubyihorere ariko nanone uwo bazanye mu magambo nagahakane yivuye inyuma ahubwo nuba n'umuntu yagukozeho ikiganiro ujye ureba impamvu yakigukozeho umuhamagara umubwire ati byari ngombwa biriya bintu kugira ngo adasubira akazana n'ibizibiti uri umuntu wakoze ikiganiro n'ibizibiti yagiye bihari cyane cyane kuko biri no kugenda binaza birahari byinshi pe byagaragara nukomeza kubyimba ukabyimbira uwo muntu utamwegere ngo mwicare muganire yego bya bizibiti azabizana noneho bitubire mu rwango runini cyane urumva n'abafana wari ufite bagenda bahita bagucika uzaba wahakanye ibizibiti babizana uzarwara depression ya danger uzagira depression noneho unagire n'urwango rwinshi bizaguca intege akazi kawe ntabwo uzagakora neza uzamara igihe kinini utishimye urumva uzakora uzagira urugamba rwo mu mitekerereze yawe rwo kugira ngo ubashe gukavaringa ibyo bintu ngo urwanye kugira ngo byorose ibyo byose bizagutera stroke noneho ugire gute ngira ngo murabyumvishije kamara inama bagiriye abantu bafite ikintu cyo guhangana
ni ukuri ibizibiti biba bihari, umuntu ashobora kuvuga ikintu kandi afite proof wo kugira ngo abizane, wowe mwegere mubirangize, birangire mu maguru mazi cyangwa mugire ukundi mubivugana. Showbiz iryohe, ibi bintu bigiye kugaragara nk'ibindi. So Kamaro, rero dusoza, urakoze kubw'ikiganiro cyiza uduhaye. Gira ijambo rya nyuma ubwira abakunzi ba Anet Bisho, abanyarwanda badukurikiye. Soza. Okay, ijambo nababwira rya nyuma dusoza nuko mukora subscribe, hanyuma mugakora share ndetse na like, hanyuma mugasangiza abantu muri comment nyine, mukamubwira turabona hano uri kubikora neza, iyi faiblesse ni iyi, urumva, mukajya munamubwira runaka, tuzanyira runaka, tuzanyira runaka, turabona umuntu yadi ibitekerezo bimeze neza, uburyo kugira ngo tumwubake nawe, kuko ni TV nyine n'izindi zose, ntahantu itandukanye n'izindi TV. Mukomeze muyirebe, muyiwatching, murebe ibintu byose, mukore neza, musupporting kugira ngo nawe ashining nyine, nawe agere kuri step nyine ashaka kugeraho. Hanyuma ikindi, mukomeze mukunde life y'abanyarwanda itarimo amatiku. Life irimo amatiku, muyihorere, fashe bagenzi banyu, ibintu byose bigende neza. And love your country guys. Thank you. Thank you. Murakoze cyane kubana natwe. Imana ibahe umugisha. Turabakunda cyane. Bye. Ciao.